Hey guys, mumezute nizere ko mumeze yemye atameze neza mwihangane nkura nikibazo ntugaharanire kukigumamo haranira kukivamo nimba ukumva yuko hari ikibazo uri guhura nacyo gerageza wicike intege gerageza urebe aho biri gupfira nimba wenda ubifitemo uruhari cyangwa nimba nta ruhari ubifitemo ariko ugerageze kukivamo so ntukishimire kumva ko nimba waguye mu kibazo abantu bakomeze bakikubonemo no ufite nawe kugira akawe ushiraho ntugahore ucitse intege kuko gucika intege no good yes yeah so nkomeje gushimira rero abantu mwese mukomeje gukora subscribe ko nagarutse ko narimba kombuye mwarimo nkombuye cyangwa no ndabizi mwarimo nkombuye mbanjije no gushimira abantu mwese mwamamagaye mumbwira ngo ko ntari gukora ndabashimiye cyane abante kuraje kuba nagarutse nabyo ndabibashimiye ni ukuri bafite hano abo ku mutima so nkomeza kubabwira ko nyine mukomeze mukore subscribe mukore comment aho nakosheje mujye munkosora sibyo tuganira nyine mungire inama mungire mumpereze ibitekerezo ko jyewe tetevide so ntabwo ndi tetevide ariko nyine harimo gake akenge anyway ndabakunda cyane abakoze subscribe ariko turacyari bake nkumbuye ikintu kijyanye na sub nimbuzi yuko utarakora subscribe ukaba undeba uraburiki sabe ko ndize sabe twara mbabaye wanyegereza nga nka sabe narira ayarik so rero mumbabare mukore subscribe mukore comment mukore share and like ndabakunda mwese abayikoze n'abareba batarakoze subscribe nabo ndabashimiye ariko bibaye byiza ufyonze kuri ako kantu kanditse subscribe utakufa hautakufa hakande ubundi ubane nanjye tugenda twishime kuko isi irarushe abantu turarushe so rero dufite kuzajya twisekera njyewe rero ubu ngubu naje hano kubamenyesha ko nyine ntazongera kugenda ariko ndamuka natinze kubahereza ikiganiro mbyaye mwihangane simukamve uriya abantu mukora kuri abantu baba YouTube umva respecti ukabona ikiganiro cyawe gisa neza shanda gushimye pe naje gusanga ko nyine YouTube nayo ibifite kureba amashusho ameze neza nyine aba ari ufite gushira ya rero ubu ngubu niyo mpamvu nafashe uwo mwanya wo kugenda kwiga kwiditinga mujyemo nimumburaho gake ntimukazagende ngo mugendere ko sibyo ako ndizera ko mutazambura kubera imana ntabwo muzambura
ibikoresho byose biri mu nzu n'ubikoresha ari mu nzu rero ubwo nizere ko mukomeze mwenjoyinga ibiganiro byanjye batari babizi ikiriya cyo nakoze nyine ndi kubabwira ko nagarutse nabonye turacyari bakeya na abantu benshi bakoze subscribe bagira nk'umucumi so niba batanze neza ubwo nabo baraje bamenye twiyongere tubwire igihumbi please please and thank you so rero uyu munsi na jehano kugira nkorere aba sebe ko ndikwigira boring kandi nanjye ubwanjye simba mbishaka kuba boring mbacaka kwarenga nogo umva uyu munsi nshaka gukorera abantu prank sibyo nshaka gukorera abantu prank uri bunyita abe wese muzabibona ko nyine niyo prank nzaba namukoreye mutegereze muyirebe sibyo ngiye guhamagara kumva nahamagara papa ngiye guhamagara papa ari we manziriza papa papa my dad ngiye guhamagara dadi wanjye muriramo password nanze kumuhamagaza fone yanjye kugira atagira atabimenye ngiye kumuhamagaza iya sister wanjye noneho mubeshe siko ndamubwira ngo mbwire ngo iki we wanditseho ngo iki ngiye kumubesha siko ndamubesha ngo iki reka nze mubeshe kubera ko cya gihe twakoranye ikiganiro noneho kubera ko yari yavuze ngo biriya twavuganyeho ngo ni iby'amateka ngo bazamufunga ngo akanyana wankoreye ibintu bibi we uzi ko bazapfunga ntago narinzi ko bizajya kuri yutube warajenze kugukorera akantu pa turebe kanze muhamagare mutegereze mwumve ngiye kumubesha ngo baraza bamufunge ko ari burire ngiye kumubesha ngo abapolisi ngo barahamamagaye ngo baravuga ngo hari ikiganiro cye babonye ngo kuri yutube si ko ndi kuvuga gahoro wagira ari hano nyine ifashe nabi ngo hari ikiganiro cye babonye kiri kuri yutube ngo none ngo baraje bamufunge twumve ukuntu ari bumere reakishoni ye ngo uyu ko munamubona kamwakure kamenshi zumu umva rero ukuntu abashinwa bangize ko ndi kuba hano maze dore ukuntu abashinwa bangize ubu nagiye gukoresha inzara abanze ngo ntabwo bankorera ngo kino kizora kimeze utyo aritabye ari muri mute wiriwe neza yego amakuru yo kwirirwa neza uri mu rugo ni kanyana umeze mutesi turaho none se ba bantu bantuza ba polisi ko bampamagaye bande ba polisi ngo cya kiganiro twakoze ngo baraje ngo badutware twembi kandi ngiye ntabwo ndi mu rugo urezi twakoze ikiganiro kibi iyi ngo kubera twavuzemo ngo ibintu bijyanye n'iby'abasirikare nubona ngo baraje buriya ni ukuba uri kwitegura ntabwo nzira nshyashya ndarwaye
Alo. Na wiriwe. Ego. Makuru. Yes. Ni Kanyana. Bone yange yazimye. None polisi irahamagaye. Ngiki yamagaye mahoro kuri ifone niyo mpamvu ntaguhamagaje fone yanjye. Yamagaye mahoro ngo cyakiganiro nakoze na papa. None ngo baje kumufunga nanjye. Ngo mwakoze iki? Nyine ngo kuba twabuze birabyo muri Congo ngo turi muri Amerika. None bagiye kudufunga. Sinzi rero mpamagaye papa ngo naba ari kwambara. None papa aranze ngo ntahari bujye ngo baze bamuterure. Sinzi rero ngo biragenda ute. Ibibazo none turakora iki se? Mese bariya bajya babikora ugishije babivugaho nabo bajya babivuga wenda akaba ari bajya bakora ibike k'ibyo byoje uvuga mana wewe turagowe yaba kanze manitabe ndi kubona polisi iri kongera guhamagara. None se uri mu rugo? Ntawe ndi mu rugo. Urihe? Ndi kwa mahoro. Sakupagiza ko nagenda ukora pranka reka mpamagare mama wajya agasara ndanze nakora pranka go back kamuhamagara ataza gusara. Ma bansanze hano ma ndi kukubesha ako sugo koko ndagwe miki oya ndishimye oya mama wirira we ni pranko ni pranka ndiana ndi gukora ikiganiro none ni pranka warurize ari kurankunda. Nawe ndagukunda bayi rero akazi keza kandi wihangane. Zakupa pranka zanjye zirakoze lelelelelelele bie. So rero ubu ngubu muri kubona ko pranka zagenze mbyembyembye abakurikiyeho nabo barizi abo nzazikorera. So rero mukomeze mukore subscribe inshuti zanjye, mukore comment, mukore na share. Dore mama cyari kumpamagara ariko bye bye ndabakunda cyane.